kugataje ni Remera Remera hari ya hafi no kwa banyiri nkwaya niho hitwa kugataje narahagiye urumva ntibanyakirie bambwiye ko ngomba gutegereza amezi arindwi ngo nkajya nkora nibimenyetso bitanu by'umusaraba ku munsi ngo nawe se nu kuvuga ishapure nu kusenga nu kugira gute dushime imana Efremo ni mwene Nsabimana Theodore numugabo w'abana babiri n'umugore umwe aho batuye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kinyinya mu kagari ka Kagugu kuri ubu arimo aratabarizwa na niha bose Theophile bavuka mu ndimwe aho bavuka mu karere ka Rusizi ngo kaba bari baraje mu mujyi wa Kigali mu rwego rwo gushaka imibereho uyu dushime imana Efremo ngo amaze igihe gisaga imyaka irindwi ari umukozi wa kampani y'umutekano ya Isco ngo none akaba amaze igihe kingana n'umwaka afungiye mu kigo cya Transit Center ahazwi nko kwa Kabuga mu karere ka Kicukiro yakozemo imyaka yarageje mu myaka irindwi ari umukozi tuzi neza ko ari umukozi duriko n'abana be muri iminsi najyaga kubavuza kuri rama yiwe akomora aho ngaho muri Isco nza kugira kumva ko yafashwe yafunzwe afungirwa mu kigo cye muri Transit Center aho bazi twese tuzi nko kwa Kabuga njya kumusura kezo ndamubaza wakoze iki taho nakoraga bamfashe nk'inziririzi bamufatira mu gakinjiro ko ku gisozi ndamubaza ko nzi kufite ikarita y'akazi bagufashe gute kuri inziririzi ati ibyo ntabwo babirebaga nge baranjyanye ubu niho ndi nta dosiye imfunze nta muntu nagiriye nabi ni uko nguko afunze nuko ndavuga nti rero ise umuntu yabaza hehe nagiye kuri Isco barambwira kuri Isco naho nagiyeyo barambwira ngo afitwe n'inzego z'umutekano ndabaze se agambanira igihugu atuzaje kubibaza ngiye kubaza bandangira ahantu bita kugataje kugataje mpageze ngo nzaza amezi arindwi arangiye ngo niho umuntu aza kugataje nuko kugataje ni kugataje ni Remera Remera hariya hafi no kwa banyiri nkwaya niho hitwa kugataje ikibateye agahinda ngo nuko ubu dushime imana Efremo yamaze kurwara uburwayi bwo kugenda asobetsa amaguru bizwi nka werewere mu Kinyarwanda ngo kuri ubu bagiye kumusura ngo banasaba ko yakaguriwe imiti ngo ibingibi bigaterwa utwatsi abapolisi mu polisi mukuru raho kugataje ngo umuntu wawe yagiye hariya icyo ukora wowe ni ugusenga ni da uri mu ijuru uri igitondo ndibaza ese niba yari ibye se urubwo afite iki kibazo ubu ngo bararwaye rubararwanje kumutabariza kubera uburwayi afite amavi yarakebanye ntabasha kwicara ndahagera nange nkarira nawe akarira ati nyawunika mu ntabarize ndapfuye nge naravuze se niba warakoze icyaha kuki utagiye mu butabera mu bushinja cyaha kunabajije n'umupolisi n'ese birasaba umwavokati hano ntabwo tuburanije kwa Kabuga yagiye ku itariki 5 z'ukwa karindwi ku mwaka wa 2023 ubwo harabura amezi abiri yonyine ngo yuzuze umwaka nuko icyifuzo cyanjye cyacu nk'umuryango nuko bamushyira mu butabera tukamenya ngo arakatiye yakoze iki n'iki cyaha tukakimenya apana kuvata umuntu ajye gupfira hariya mu kigo kinzererezi kandi ari umukozi wa kampani izwi ku ruhande rwabo mu muryango basaba kabaye yarakoze icyaha yakagombye gushyikirizwa ubutabera ngaho kugira ngo abe yanaburira ubuzima muri iki kigo kinzererezi ubwo twakoraga iyi nkuru twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bwa kampani y'umutekano ya Isco ngo tumenye icyo dushime imana Efremo yazize ntibatwitaba ndetse n'ubuyobozi bw'iki kigo cya Transit Center ahazwi nko kwa Kabuga nabo twabahamagaye tunabaha ubutumwa bugufi bararuca bararumira ntihagira icyo badutangariza ubwo haragira urwego urwo arirwo rwose ruragira icyo rutangaza ku makuru ya dushime imana Efremo urimo gutabarizwa n'umuryango we tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya jata ni inkuru ya Remi Ngabo Nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali
Mu minsi ishize nibwo BTN TV yabagejejeho inkuru y'abaturage batuye mu kagari ka Karuruma mu murenge wa Gatsata bavugaga ko babangamiwe nuko umuriro bafite ari muke bityo ngo uzugenda bikabaviramo ibikoresho byabo bikoresha umuriro w'amashanyarazi gushya. Aya ni mugoroba usanga nyine umuriro uri mugenda tukawubura nyine. Ugasanga dutetse tutabona cyangwa se nyine ugasanga nyine bitugiraho ingaruka pe. Mukeya iyo muriro ubuze abantu barahungabana tukajya kugura za buje noneho buje ukayiduhera amafaranga 200 ugasanga nyine umwana ntiyongeye kwiga ngo akore tide nk'abandi ubwo n'umunsi ujya urangira umuriro tutawubona ubwo urumva rero ku mubyeyi rero byayo urumva ni ikibazo nta buryo ashobora konsa uwo mwana wiwe. Icyo gihe kandi bifuzaga ko bagakwiye guhindurirwa transfo kugira ngo ibibazo bakomeza kugenda bahura nabyo byo guhomba ibikoresho byabo ngo bibe byacika burundu. Ubuyobozi bwa rege nubwo bwashyamo imbaraga bagashaka uburyo bashaka inyunganizi y'uko umuriro waba mwinshi. Iki nicyo kibazo gihari. Kuri ubu ngubu barashimira ubuyobozi ndetse n'itangazamakuru muri rusange kuko ubu ngubu bishimira ko bamaze guhabwa indi transfo. Kuri ubu iki kibazo kitakigaragara muri aka gace. Urebye hashize iminsi ikibazo kitagaragara, ndumva hashize nk'icyumweru kirenga. Iki kibazo wenda ntago kigaragara cyane, ndakeka bishobora kuba byarakemutse burundu wenda. Cyase bikazajya biba ari nk'ibisanzwe nyine ari nk'ikibazo rusange wenda atari ikibazo cy'umwihariko wenda cya karitsiye ari ikibazo nyine rusange ntago bikigaragara nyine nk'ikibazo nyine cy'abaturage wenda bo mu Gatsata. Bitewe n'ukuntu ikibazo cyari kimeze ukagereranya n'ubu ngubu uburyo kimeze tubona ko wenda hari impinduka zabaye kuko wenda ntago umuriro ukibura nka mbere. Wenda nubwo ushobora kubura nk'iminota mike yo gahita ugaruka nyine nk'ibisanzwe ahandi hose ntago kibura wenda tuvuge ngo ni ikibazo cya tekinike cyabayemo ushobora kubura ari ibindi bibazo wenda bya rusange. Umuriro hano mu gace kacu rero hari hashize igihe hajya hazamo ibibazo byinshi nyine ugasanga ntago dukora usanga umuriro tuvuguraje uhise ugenda amasegonda nkangahe ugasanga benshi nimba ibyuma byaba bitensitaye neza ugasanga birahiye cyangwa ugasanga byahuye n'ibibazo ariko hashize nk'iminsi nk'itanu cyangwa icyumweru ibyo bibazo tudahura nabyo. Natwe ntabwo twashidikanya turashimira cyane itangazamakuru ni ingenzi riradufasha rikatugeza ikibazo ku babishinzwe twebwe mu gihe tutabasha kwivugira. Itangazamakuru tuvuge nkamwe muraje muratuvugiye mwebwe bigera kure kurusha uko twebwe twahamagara n'abantu bose bari kuri tere b'umuriro ugasanga baranatwihoreye ubundi ntibatwumve nyine ugasanga ibibazo ariko itangazamakuru iyo ribivuzeho usanga no hejuru hose aho ikibazo kiba cyapfiriye naho bagenda biga ari nabwo nyine haturutse niyo transfa ushobora gusanga nyine niyo transfa iyo mutatuvugira tutari kuyibona. Ngende Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ariko ubujura buri mu rwahitima burakabije inje nsanga nayo naguze umutwe kwibagiye 2021 nsanga botwara nyine safra yawe rwose ubujura meze namwe rwagitima w'inka. Abo ni bamwe mu baturage batuye mu bice bitandukanye bigize akarere ka Gatsibo bakomeje kumvikana bataka ikibazo cy'ubujura bubugarije bukabije aho kuri ubu bagaragaza ko badatinya no kuza ngo bagaterura inkono ku mashyiga ndetse ngo bakayitwarana n'ibiyirimo. Inkono nimba yashyize ku mashyiga abajura baraducunga ku ijisho bakaba barayiteruranya bakayirukankana bakaba tukaba tuvugije induru gutyo n'abaturage wagera hepfo ihene bakaba barazitwaye ingurube gutyo bakaba barazitwaye ibitoke batumazeho ibintu byose urumva rwose abajura ikibazo rwose n'abajura n'inka rwose baraziterura ku mashyiga twashobewe pe umuntu nagwa muri santire ntimuzagira ibindi mutuma baza rwose tumeze nabi uraryama ntusinzira urashyira inkono ku mashyiga n'umushyuka wuterura hanze oya turarambiwe rwose ni ukuri pe
uretse kuba bakomeje kugaragaza ko ubu bujura bubugarije ndetse ngo bunakabije banagaragaza ko hari agatsiko k'abajura usanga bategera abaturage mu nzira ndetse ngo bakabaniga iyo utabonye gutabara bakavuga ko ngo ushobora kuhatakariza ubuzima noneho manutse ngeze hariya nsanga abantu batatu bateze noneho ubwo nibwo banyambitse icyo banigisha n'uwo muntu ngo ndagifite kirahari ikintu kigare bakatamo kabiri bakaza bakakikwambika gucya bakajwigisha kanga bakakwica noneho buri umwana atabaje uriya mwana ati kaka atubaye iki ni ngiye tabaranyishe ubwo nagifashe nange gucya nuko bashakaga no mu telefone bamufuka ngo batware telefone banyambure noneho ubwo nibwo ngaje yirukanka bariruka basinga namba cyakiseriko ikibazo cy'ubujura bukabije gikunze kumvikana mu bice bitandukanye ariko inzego z'ubuyobozi zitandukanye yo zikigarukaho bavuga ko badahwema no guhangana n'abakora ibi bikorwa ariko nanone abaturage mu bice bitandukanye bagakomeza kwibaza impamvu ki n'umujura ufashwe ndetse agafatanwa n'ibihanga bamutwara ariko ngo bwacya kongera kagaruka abajura baturembeje baratwibihene bakibinka bamwe babafunga babageza huko karere cyangwa hehe za mugera bakongera bakabafungura bakongera bakatwibara turazi joro ntago turyama baraturazi joro abaturage basabwa ndetse bagashishikarizwa kuba maso mu gucunga imitungo yabo ariko hari agacugeramo abaturage bakagaragaza ko yababo ndetse n'inzego z'ubuyobozi zibanze guhera kuri mudugudu ndetse n'akagari hari ugusanga batagifite ubushobozi bwo kuba bahangana n'abo bajura akabiro mpamvu bakomeza kugaragaza ko hari bimwe mu bice biba bikabije bikwiye kuba byakongerwamo ingufu n'izindi nzego zisumbuye Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo.